Yeah, yo. Hey yo, rappers are market flipping with this funky rhythm I've been kicking. Winning us, over here. Yo, check your neighborhood, you can't go to see Benis and Dichikuras. Magician, Tagomba composition. Now freestyle compared to my bam, yawe yo, senyigira dish. Now it's a Ramsey the bitch. Sindum rapperi wubaka. Actually, the engineer who rap a difference, niche it's quite set of priorities. Wumva utarapfye utarye, wumva udafite hit songs nk'ebyiri YouTube abantu utazayuvana. Yari mu cyubakwa indani, making a few Rwanda and France njyana kwa Divin nka tongana. Sasa pilifu n'inkwa nk'ebyiri, ndaza ni ti hwe na bishawe mbamburi. Usa uri buri, just ko ndi mu gifuri. Mutuka mbonye Instagram n'eka yawe guterera ivi. Simple ndapfa ari uko nsinze gusha ndusha ni gufa n'ifite manager w'ikapu ishora mikofi. Ni mumbya simfusha wancu gono ramizo. Kama sucha I'm talking to ya mwirizo. Minja wicha kuri rege chiri sexual. Zibira standing the ground kuri buri shori sanga moheto. Mba Prince Kid insinda urubanza mwabwa ni hazabu nkaho ari njye victim. Yirebe mu maso wimwenyuza uvuge ngo bebe nkunda ibere kandi cyane. Ndavuga iry'igitoki simvuga iryawe. Niyumva ari Jose mubwire ngo iyo 2 cm dress itari manda we ituma buri gira clap clap apana shoot shoot. Mfite punchlines nk'ibihumbi zituma itusu ita value bya Burundi by'umwanda w'inkoko. Gusa siri nyishaka nk'abasinyanye kunaru mugani wa ishu mukiriya zaba nyihura na divara higa ngiye nkica. I'm like bra ja joie de beat and we talk this shit. Ndavuga byinshi bituje jwa bitume banya umbwira mabara uterwa na trauma ya family na agahinda gasa nk'akandi gusa na sadness undusha. Mubwire trauma ya sex nerwa ni bitch iri triple jizi ishyurira moto nkaziguhira ubupeti finali kuryama kabari tuyisenye unyufu. I'm sorry ndi guy tuyi Kigali yabuze inote maze za kugutura uburakari. Gusa sinda gukara nkaho ndafande ibintu ikibari nkomera bwangu nkaho uri miri igihe nishwe n'isari. I hit a bitch with dick, I come in a month, then I disappear for days nk'amazi ya za Kanombe. Undakaje nkutera baby diaper mu maso irimo umwanda wa bebobo n'udakira urami. I'm talking shady shit nka Grammy Beyonce kanini gamba mbizi after yinjira DM ya bitch isanzwe. That's why zishumi za fake nziba mu nzizi ziza abasinzi zinkumbura zishaka mitsinge. Zinyita patu zinzi ko ngo zindusha ubwenge kubwo gufunga umwuka basi ishumi yaba jayeme. Uncumbikira amezi ishyano ryose mu nzi Kigali akama icyuma mfite ishyaka n'ibiryo mfite isari. Na weekend mfite ifemba ry'akadaridari ashaka indanyu furanyuma akaza kuyishyura. Yigize nk'umupapa urera umwana utaruwa akamwicishe ndaye n'inzoga ngo stira zakura. Mukunda nka big bro na let's talk about that watch are you bro pocket ukoza hasi bandana mu mufuko bituma wigira ndiwe. Big flexa nigga wumva uri against umwoye budanhiri bubiri n'udupfunyika twagafutwe tukita urumuri kuko turi amadage ari proud ibi by'abadive. Niba icyitwa ubunega ari umwaka uzamuriwa muhanga generation cyacu twitimbwa mu mazina twite ndangwe ndanyine nk'aho ari izina bwite twita byera kabyeyi ababyeyi bitwa utumana. Kanyanga yitwa inguru yinywa agashibuka nk'insina. Ntabwo nshira imanzi zinka yuzi igira rap yiparuzi ikajya stage ziri proud zambaye ikanzu zitera semuhunga ifemba zimuha cembe. Ni ifoto yitwa kugurisha ituma ubiputura byemera kuri yunga y'inyarwanda maybe henze wamaze ndatuma mo kurya magufa wanga wakumva. Isubije sweet nka beef ya pifa na je itinya kuvuga ndagaswi ndeba ababyeyi ndavuga 2010 mama Obama yica Kadafi mfite amavase DPG na TG mu makayi. Misha data ko ndapangwa icyizere atagita na n'ubu narisha uwakwiye bitazatuma mbima. I feel sorry for disaster aza nyuma y'iyi vasi ipera push spinning a bigger inside penny manitse bopa simbuke nka special for zakije wimbwira uko ndapfa mwizo jwiri wize ejo uri funny iyo uvuga rumpe 20 times muri vasi. So ni oskuru shaka wishya wimuri mbari kumva umuraperi ufana urapa nkanjye nyiga primary ndi shedinga.